Ubushakashatsi buheruka kugaragaza ko indyo duhitamo kurya zitagira ingaruka ku buzima bw'umubiri tubona inyuma, ahubwo zinagira uruhare rukomeye ku ngaruka duhura nazo mu buzima bwo mu mutwe, birimo na depression, agahinda gakabije, akakica abasaga 850,000 buri mwaka. Ese ni gute ibyo turya bidutera agahinda gakabije? Ni iki twabikoraho? Mu isi aho ibiryo bitunganyirizwa mu nganda ari byinshi ku masoko, benshi muri twe bisanga ari byo bahisemo kurya kuko biba biteguwe, bitari bubasabe kubitunganya cyangwa se ari ukubishyushya gusa. Byinshi mu byo turya byagaragaye ko bigira uruhare mu kutwongerera ingaruka nziza cyangwa se mbi bijyanye n'ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Cyane cyane nimero ya mbere ni ibinyobwa byongewemo isukari, inyama zitunganyirijwe mu nganda n'ibinyamafufu bitunganyirizwa mu nganda. Ibi bishinjwa kongera ubushye bw'imbere mu mubiri. Ibi bigira uruhare mu kwangiza umwijima bitewe n'uko bituma habaho ubwitsindagire bw'ibinure byinshi ku mwijima, ibizwi nka fatty liver. Ubu bushye bw'imbere mu mubiri, iyo bukomeje igihe kirekire, nibwo butangira gutuma umuntu yumva atameze neza. Bimwe mu bibazo bimutera hakabamo na depression, kumva afite agahinda gakabije. Uko bigenda, iyo turya amavuta menshi n'isukari, ibinure bikamukamo byitsindagira ku mwijima, bikongera uturemangingo twinshi twapfuye ku mwijima, buke buke ukangirika ukanabora, ku buryo bishobora gusaba ko bawubaga cyangwa se usimbuzwa burundu. Ubu bushye bushobora kukurenga, bukarenga umwijima, bukagera no mu bwonko. Ibi bituma umusemburo wa serotonin ugabanuka ku bwinshi. Uyu musemburo niwo udufasha mu guhererekanya amakuru imbere mu tunyangingo dushinzwe guhererekanya amakuru ava n'ajya ku bwonko. Serotonin nanone igira uruhare mu kuringaniza ibyiyumviro byacu, gusinzira, igogora no gukira vuba ibikomere n'ubuzima bwiza bw'amagufa, kongeraho kuvura kw'amaraso n'amarangamutima agendanye no kunoza amabanga y'abashakanye. Iyo rero ubu bushye butangiye gutuma habaho ikorwa rya serotonin nkeya cyangwa mu buryo bubi cyangwa se nta nayo, umuntu ashobora kwicwa n'agahinda gakabije bitewe no guhindagurika mu marangamutima bya hato na hato. Rimwe akumva yishimye, ubundi nyuma y'iminota 10 akumva arakaye cyane n'abatazi uko byagenze, ubundi nyuma y'iminota 20 akumva agahinda karamwishe. Ku bantu barya amafunguro nanone adakungahaye ku ntungamubiri za vitamine B, omega 3 n'ama antioxidant, nabo bafite ibyago byinshi, kuko aya mafunguro afasha ubwonko cyane mu kuringaniza ibyiyumviro. Abatayitaho bahorana ibyiyumviro bihindagurika. Mu kugabanya ubushye bw'imbere mu mubiri, tugirwa inama yo kurya ibikungahaye kuri fatty acids, birimo amafi n'amavuta ya olive, tukongeraho kurya imbuto n'imboga, tukagabanya kurya inyama, cyane cyane iz'umutuku. Ibi byadufasha kwirinda depression.